Nukambe kurema niza mwiza ngwino sigikobwa nkundirwa kurusha mwiza wari uyu mubiri wose yisira mwiza wanjye mwiza wanjye kwemeye ko rwose uzajya kubana n'uyu musore none twagira umuntu we tukubaze urabitekerezaho iki nange ndabyemeye abashi menshi cyane hari muri impundu nyamuneka aha mwongere muhoberane abafata amafoto bayafate neza ntihagire ikiducika namwe abareba iyo ni no air rwose one why you want to be